imiryango umunani iyi nzu nini itari ingiri imititeri soro gusa zirimo imiryango umunani iyi nzu nini itari Ibi ni ibyo wapangaye iby'iriya nzu nini biri he Kiza Rio Estate ku bufatanye na Inyumba Afia. Aho ni ho honyine mu Rwanda, muri Afrika y'Iburasirazuba, Afrika yose no ku isi yose, ni uzasanga imitungo yimukanwa, imitungo itimukanwa, ibibanza amazu, n'ibindi bijyanye nabyo, ndetse n'amamodoka, amamoto. Didira TV Show bakwigisha ikoranabuhanga ryose ryanye na telefone, ama password, ama computer ndetse bakakwigisha ibyerekeranye na internet n'ubundi buryo bwose wakorana n'ama application agenda yaduka ibyo byose ni kuri Didira TV Show. Ibyiza byinshi biriho nibizaza ni kuri Kiza Rio Estate.